Gusa Genda kwagenze neza. gusa None amakuru muvanye ni bwoko ki? amakuru dukuyeyo ni uko twagiye uwo mwana tumubuze. Kubera iki mwamubuze? Ntabwo twamenye yari yagiye afana. Naho kutavuga. Nihanganire sa. Hanyuma rero, Gusa none ko mwamubuze dukora iki? ngiye ndumva umupangu wa kabiri tugomba gusubirayo twamubura tukazana nyina. Uyu mwana yazaza aze kureba nyina ubundi bose tukabahamya nabwo amafaranga yaziyongera. Ntabwo ibintu byo kuzananya ntabwo bikenewe. Gusa Byo kuzananya ntabwo bikenewe. gusa Hanyuma wowe gusa rero wajyanye wayisize. Namwe mujya mu maduka mujya gushopinga. gusa munyihanganire nahuye n'ibyo. Aho wowe Gusa kubona mwaje mwigize abazungu. Kundi bihangana sa nihanga nimba suzuguye ba boss. Rero igihe mumaze mu mashopu yanyu. None se ba boss ni gusa ba boss gusa boss kumva sa boss kusha nawe mukozi wawe byari nyihanganire sa nawe mukozi wawe byari nawe mukozi wawe byari sa nyihanganire rwose nyihanganire rwose. Umuntu wapande ntabwo ari boss. baragaciye nawe se seka Amujiga naguseka cyangwa mujye mitandukanye n'uko munyuze mu. Se trafande sa. Musike. sasa nyuma yo kuba muvuye muri shopping Gusa najye muri shopping yibwira ko bitari gusa n'inyesha ntabwo twabyibagirwa kwa. none umuntu wabonye wese utekereje iki mugiye kuneza abantu bo mu gihugu Masasa agomba mugiye gutuma bamenya oyo nabaguhiga dora. mugiye gutuma bamenya kosa rikomeye uranandakaje Sa urufungu uva ko umuntu twari kumugiraho guto tutihindisa twari kugenda uko twari tumeze ntabwo tuzi. mbere n'abatumye ntabwo ibyo birimo Nyihanganire sa. ubwo mwakwihindura mwari buze mumeze nk'uko mwameze mwagiye mumeze Ikibazo twahuye nacyo imyenda yacu twayisize twasanze imwe n'imwe idahari bitewe n'uko wenda abandi n'abana bahageze bagatwara niyo bashoboye kwigira bagafite. muza muhitamo kuza wowe wigize nka bushaka No sa nawe ishikeve bamucishiza akarabo ntabwo tubizi fana. none se bushaka Ntabwo ndi bushaka. bushaka No sa bushaka wumva umeze neza oya amakuru mashya yangezeho nuko hari ababakurikiye agiye muri shopping turatubeshyira fana. nuko shaje Kevin we komerezaho nabo bakwiriye Bruce Melody
bamufana sa cyangwa abandi nkawe. Yego, hanyuma rero koresha mwajyanye nza ko muciki gusa mudahindutse sa ubu duheruka tujyana imbunda n'izo nawe tukaza ku imbunda sa ariko njye byabaye nabikubwiye baketse ko ari abana babitwaye nawe gushopinga nizera ko mwanasaze nosa twaba twaguze ibisazi ko twaguze inkeri koresha mwajyanye shaka kumwinyere basubira mu kazi basubira mu kazi byaramutse hanyuma bayivuga iki sa nzacu wanjye nyereka n'indi wajyana narasibwibye sa hanyuma wowe nta kibazo ko mu minsi mike turaba tubigaruye ariko nabashije kureka inywa hanyuma ugiye guhiga iki ugiye kwitambika vana hanyuma ninde ukubwira ngo uhagarare gutya byo kuba ndi gutambuka no gatambuka nawe byo bikenewe gusa wajya turabona hanyuma rero gusa uko mwajya mugasubira mu kazi gusa rero ko noneho muramuza gusa rero ko ranza byakunda ranza ni amakuru mazima dosa turazana amakuru mazima vana ajya buri wese agiye anyuraho unyuze mu mazusa hanyuma nawe iyo nta kintu umeze vana ibyo bitatu ufite bigabane gusa hasi nawe koroshe baza kuyikoresha n'ibyaje biraho kandi byaje mu cyangwa umuriro aho bakumenyesha agize ikindi bigahora kuziranye horeza bagenda Vamos.
wihuse ariko wanguka wihuse urebe uko urakoze. Wieso my wife is calling? Ndio pure bayo. Sinabonye kabisa. Tukiba tugende turabura ko. Ariko kuri kubigo. Aka kazi ntabwo ngiye biri buze gukura. No. Haro ntabwo iyo ntwari guhagije. Ariko ubonye jido afanda witara hepfo. Ntabwo abonye zo mugongo n'ibintu by'inka. Natekereje so kuri mwamwe bwanze mushyira mu gihe. Aba turonda kwaga. Ababyeyi banjye nzi. Ganire kushimishima hano. Ababyeyi banjye nabo nzi kuva ndi umwana mutoya. Bande niwe wenyine nzi. Batse ngaburamishe noneho najya hera. Hano bande ntacyo kwamo. Andi babizi abaturage nabo ntabwo wabinjanamo babizi kwinyesha bavuga. Ubwo rero ndi kwibaza kugenze kwitisha kadukuta amata. Tukabona turashaka. Shyiramo umuhate. Ubwo ko gakobwa ubundi tukabona azabyuri. Ntabwo tubizi n'ibigomba kirahari. Byaduha kwigira tukengera kujya ku mazi. Ku mazi uzazi ko nta mafaranga atunga azaduha amafaranga. Tamwirasira nuramuka unagiye. Ibintu wabyinjiyemo ugomba no kuzabisaba. Umugingo ugira umuranganguzi ngo nanwazi. We samahani. Kuwanganga gucuma n'umwambuye ikaba imbunda. Okay, tugende mu kazi rero. Sawa. We tugenda kuri cyanda ziba gucunga umutekano. Unabyo sawa. Bitu. Ut. Wasuzugura afana. Matinyuka ukajya.